Madamu, nkatira rino. None se chéri, ndarikatisha amenyo? Aho ujyana uzana icyuma hariya. Umugorera nzanira twa dushyimbo. Ca hano seka si ibishyimbo biri. Reka njye kubikuzanira. Java, ariko wa mugore we. Ariko se sinaje? Ibisa n'ibyo uzanye. None se sibyo bihari? Cyangwa uza kuzana ibindi se? Ibishyimbo byose. Kagende mbizane. Cyangwa urabe inyuma ya cya gitanda hari akabya twanyuzemo ibishyimbo. Eh. Dore na twa tundi dukeya uzanye natwo turamenetse. Kandi wa mugore, ugira ubwenge buke. Ubu iyo ukibizaniye rimwe biba bimenetse. None se ubwenge buke bumeze Nuko gute? Se wagufashe isahani. Nuko byoroshye ku isahani bihita bimeneka, umuyaga uhita ubihuha. Ubu se ko wabonye hafata iparato, wabuze afata isahani? Mbese urabona iparato n'isahani ari igiki kiremereye? Nta kundi nyine, ubwishu. Umuyaga wawe. Turarira aho Kandi ugira ngaho. ubwenge buke, ngo nanjye ngo narashatse po urakabwera bwera. Ubwishu turaririra aho ngaho. Ubwo reka njye kuzana ibindi mu nzu. Genda ubizane. Yego, kabwera bwera. Yewe kaze. Yewe, tujye mu kazi mwana, dore karavuna. Tugenda ariko. Byakugendekeye ute mwa? Ese ko iminsi ayitare? Mukanya, mukanya, mukanya. Urugo rurakeye. Ufite umufuka se? Biteke. Ese ufite ikihe kibazo? Ureba mu kanwa bitameze neza. Ibintu by'iki gihe biza bigenzwa n'ibida gusa. Ese bicyaswa ni data sha. Ese ubwo mama irange. Ibintu biza bigenda. Yewe. Ibintu by'iki gihe biza bigenda Ariko Hano niho mwabonye haba ibiryo gusa. Mwagiye murya, mwagiye mujya n'ahandi, mwagiye mujya n'ahandi gicunga isaha zigeze kikaba. Mbese chéri, Ese ubu niwe sinkujyanye kandi mu kazi? noneho arimo arasaba iki? Ntumbaze ikintu kiba kigize gicunga isaha zigeze kikaza Uru rugo nirwo mwabonye rufasha abakene. Kirukanka. Ni akazi twari. Kikaza kitwaje ngo Oya, ni akazi twari. Ese ibyo watsimbye ni ariko se ubundi Ibiki? Ubundi birandeba. Twari tugiye mu kazi. Hari iki kintu wagira ngo bagitinye ni madamu iki kintu. Niyo mpamvu ntaba nshaka abashyitsi mu rugo rwanjye rero. None se chéri, byashu na bya bishyimbo nsize aha ngaha bigiye he? Aho ntabwo ari byo uri kurira hano mu ikoti? Biri hehe? Mundorere we, dorera umugabo w'igisambo mfite. Uzi ko azarera n'abana mu nzu? Ahubwo se. Mbonye urugo na Ewe ino mfite izaguta mu gasereka nigendere. Wajya gukorerayo uri bujye nimugoroba kureba. Mbonye urugo. Ukireba hari ikigo iki cyo wagira ngo bagitinye mu mutwe. Sinjya kurwanira mu rugo kwa. Kavuna umuheto. Nzaba mbare. Yewe, kanjye n'udusigaye. Twari turyoshye ca reka nanure.